kubufatanye bwa ambasade y'u Rwanda community Rwanda hano muri Finland RDB ministeri y'uburezi n'abafatanyabikorwa batandukanye bamaze iminsi hano muri Finland basinye amasezerano y'ubufatanye mu burezi byo twabagejejeho ariko uyu munsi nyirizina iyo Mr. 2 yasojwe n'igikorwa cy'umuganura muganura nka nishingiro ry'ubumwe bw'abanyarwanda aho bahura bagasangira bagahabana amata n'ikimenyetso cy'urukundo bagasangira inzoga amarwa rwose bagasangira n'ibyo bejeje uyu munsi ni igikorwa rero kitabiriwe ndetse na musenyeri Philippe Rukamba wagerageje kuganiriza abari aha ngaha ababwira icyo umuganura ari cyo abasobanurira no guha abana amata icyo bivuze habayeho n'umwanya wo kwakira abari hano baje aho iko mugasa uyobora ibikomunote y'abanyarwanda bahano muri Finland yakiriye bagenzi baturutse mu bihugu Denmark Suède Norvège n'abahano muri Finland birumvikana n'ibindi bihugu byano mu Burayi no Majyaruguru ndumva n'ibitashe abandi na bana urubyiruko rwaje rugakina mu gitondo nabo bagize uyu munsi igitangaza ibintu biba birimo bibera aha ngaha ni byiza cyane ni umunsi wewe ugaragaza ko koko hano mu Rwanda rwa Finland u Rwanda rwagukiye muri Finland uyu munsi ari haba muri ibyo bikorwa byatangiye ku itariki 14 bikaba bisojwe n'uyu muganura ku itariki 16 nagira ngo rero mbabwire nti turakomeza tubagezeho uko izi gahunda zagenze mu buryo bw'amashusho y'inkuru kuko ibintu birimo bibera aha ngaha ni ibintu byiza cyane tubagezeho n'ibiganiro twagiranye n'abayobozi batandukanye bahano muri Finland bababwire uko bateguye iki gikorwa yerekana irimo wayigiye hano muri Finland be munyarwanda aho uri hose komeza uzirikane ikiduhuza maze unaziririze ikidutanya uganuze mugenzi wawe uwo ni wo muganura nyawe nitwa Miguel Ganzo Yo quiero nada de esa música.